ikaze kuri akumunsi. Reka tubagezeho noneho ibijyanye na revo cyangwa se uburyo abakozi ba leta bagenda barutanwa mu guhemba. Ese wari uzi yuko habaho revo kuva kuri revo ya mbere kugera kuri revo ya 14? Ese wari uzi ko tuva kuri grade F tujya kuri grade A? Ibyo byose komeza udukurikire, ariko ubanza ukore subscribe ahangaha. Murabona yuko akumunsi ikigamije no kubagezaho ibijyanye n'akazi, uburyo babonamo akazi ndetse n'andi makuru yose ajyanye n'akazi. Kura subscribe usangize n'abandi ndetse unasubire inyuma ujye kureba izindi video. Nkuko rero tubikesha urubuga rwa Mifotra, mukurikire neza iyi video kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa ibijyanye na revos ziba mu bijyanye n'akazi ka leta cyangwa se mu bakozi ba leta. Ni ukuvuga ngo grade A kugeza kuri F akenshi ubusanga ari administration, harimo za chief executive officer w'ibigo runaka cyangwa se muri za ministeri runaka, bariya baba bayoboye bari hejuru. Hanyuma abakozi bo hasi bo nibo bafite level kuva kuri level ya mbere kugera kuri level ya 14. Ese izo level zigenda zikurikirana gute? Nibyo tugiye kureba mu kanya gatoya. Kadutangirire rero, muzajya mubona akenshi revo ibiri hasi cyane bakunda kugaragaza ni revo ya 14, ndetse niba mujya mubibona revo ya 14 n'ibice bibiri. Revo ya 14 rero n'ibice bibiri, akenshi usanga harimo abakozi bo mu nzego z'ibanze. Nimvuga abakozi mu nzego z'ibanze, mwumve zira nzego zugirije abaturage, harimo ku kagari. Usanga rero revo ya 14 ari sedo w'akagari uba uyifite aho ngaho. Iyo revo se ni revo n'ibice bibiri akenshi baba bari kugaragaza, ariko nanone revo ishobora kwiyongera bitewe na experience umaze mu kazi. Aha mbibutse yuko rero iyo umaze mu kazi ka leta aho imyaka itatu, baguha icyo bita intambike, ni ukuvuga ngo bakongerera umushahara ungana na 15% by'umushahara wose wari usanzwe ufata. Buri myaka itatu rero bagenda bakongeza ayo mafaranga kugeza ku myaka 12. Byumvikana ariko rero wongezwa mu myaka inshuro zingahe? Inshuro enye. Iyo rero bigeze kuri izo nshuro cyangwa se ubaza mu kazi kuri position imyaka 12, ni ukuvuga kugutambika bihita bihagarara. Revo ya 14 rero n'ibice bibiri, nk'uko nababwiye abari abasedo bo mu kagari akenshi batangirana n'ibihumbi 70. 70,000 niyo net salary atangirana, ariko bitewe na institution cyangwa se n'akarere. Murabona yuko uturere two mu byaro cyangwa se uturere two mu mujyi two ntago duhemba kimwe, ahubwo hiyongera icyo bita housing na transportation. Ibijyanye naho kuba ndetse na transport babyongera mu mushahara, niho uzaza usanga akarere kamwe gahemba amafaranga menshi kandi position ari imwe, akandi ugasanga kare guhemba makeya. Icyo gihe rero uturere two mu byaro, icyo bita uturere two mu byaro, tuvanyemo umujyi wa Kigali tukavanamo uturere twunganira Kigali, harimo za Musanze, harimo za Rubavu, za Huye, turere natwe tuba tumeze nk'uturere two mu mujyi. Uzasanga basedu baho bafata 70,000, ariko akiyongeraho utundi ku buryo uzasanga rwose ku muntu ugitangira akabakaba mu 85,000, ariko wajya mu tundi turere tw'ibyaro ugasanga ari gufata 70,000. Iyo rero ni revo ya 14 n'ibice bibiri, aho iyo yongejwe ahita agira 14 n'ibice bitatu. Icyo gihe abamaze mu kazi imyaka ingahe? Imyaka itatu, nk'uko twagiye tubisobanura. Hanyuma yazamaramo indi myaka itatu agahita agira 14 n'ibice bine, akazongera indi myaka itatu agira 14 n'ibice bitanu, hanyuma akazagarukira kuri 14 n'ibice bitandatu, ubwo kumutambika biba bihagaze. Indi revo tugiye kugarukaho ni revo ya 13 n'ibice bibiri. Revo ya 13 n'ibice bibiri yo rero ubusanga ari ba executive b'utugari baba bari kuri iyo position, nabo ni revo iba yisumbuyeho hejuru. Nk'uko nababwiye hose intambike ni imwe, aho usanga umushahara mbumbe ari 85,000, ariko mu turere tw'imijyi ho ushobora gusanga atangiranye ku 100,000, nk'uko nababwiye bitewe n'ikiguzi cya njyanama yo gukara iba yaremeje ku bijyanye na transportation cyangwa se ku bijyanye n'ibindi bintu bijyanye na housing. Hari ahantu rero kuba mu mijyi ubusanga bigoye cyane, ugasanga amafaranga bayongereye.
Reka tumanuke rero tujye kuri level ya 10 na 4. Tukatuvuye kuri level ya 14, level ya 13 turayibonye, reka tujye kuri level ya 12. Kuri level rero ya 12, ubusanga ari abakozi bakora muri za centre de santé, poste de santé. Ahangaha nibo bafite ino level ya 12 n'ibice bibiri, nkuko naho nabibabwiye bagenda babona intambi cyo umushahara ubuhagaze ku 190 kuri level ya 12 n'ibice bibiri, ariko naho agenda atandukanye bitewe n'ibitaro biri gukora n'iyo poste de santé cyangwa se iyo centre de santé. Katumanuka rero kuri level ya 11 n'ibice bibiri. 11 n'ibice bibiri akenshi ubusanga ari abashoferi, imyanya y'abashoferi bakora mu bitaro by'akarere. Ubusanga abashoferi baho bafite level ya 11 n'ibice bibiri. Ahangaha rero umushahara mbumbe aba ari 180, ariko nkuko nabibabwiye aho profi biri akenshi ari igihe bagera za misiyo ugasanga amafaranga agiye yiyongereye. Abakurikira ku munsi rero mukomeze mukurikira ino video, turageza kuri level ya mbere nkuko nabibabwiye. Ubu tugeze kuri level y'icumi. Level y'icumi naho rero usanga akenshi ari abashoferi, ariko noneho aba bashoferi bakora muri za ministeri ugasanga ibigo bya leta bifite abashoferi, abo bose bajya mu kazi bafite level y'icumi n'ibice bibiri. Ati umushahara rero ungana gute? Ubuhagaze muri biriya bigo bya leta ubuhagaze n'amafaranga 110,000 ashobora kwiyongera bitewe na misiyo runaka umushoferi yagiye agira. Buriya profi z'umushoferi usanga ziri muri misiyo aba yagize mu kazi, aho agenda atumwa hirya no hino bakamuha misiyo y'urugendo aba yakoze. Tukomeze rero kuri level y'icyenda n'ibice bibiri. Ahangaha naho turagaruka ku bitaro, aho usanga ba cashier bafite ino level. Cashier AE buriya uzasanga bafite level y'icyenda n'ibice bibiri, hanyuma umushahara wabo ubuhagaze 140,000, naho ushobora kuvaria bitewe naho ari gukorera. Hanyuma tujye kuri level y'umunani n'ibice bibiri. Level y'umunani n'ibice bibiri nayo muzasanga kuri mifotra kenshi bashyiraho izo position zifite umunani n'ibice bibiri, akenshi umushahara uhagaze ku 160,000 cyangwa se 170,000 bitewe na institution runaka. Hanyuma level ya 7 n'ibice bibiri, ahangaha naho ubusanga ari mu bigo bya leta cyangwa se mu bindi bigo bishobora kuba byigenga, bifite ino level ya 7 n'ibice bibiri. Level ya 7 n'ibice bibiri rero turagenda dusange umushahara uhagaze ku 180,000, ariko nkuko nababwiye ushobora gukora mu bigo by'ibyaro. Umushahara turi kubabwira n'umushahara uri minimum cyangwa se uwo mushahara uri hasi, aho ushobora gusanga na level y'umunani cyangwa se level ya 7 ahandi ari kugeza muri 200,000. Reka tugende rero tugere kuri level ya 6 n'ibice bibiri. Level ya 6 n'ibice bibiri akaba ari level ihagaze ku abenshi bahembwa 150,000, ariko nanone aya bari amafaranga twavuga ko ari base salary, ashobora kwiyongeraho housing ndetse na transport, bikaba byakabakaba muri 180,000 cyangwa se muri 300,000 bitewe na twa turere nk'uko twagiye tubivuga. Ashobora kuba ari akarere k'umujyi cyangwa se akabaka ari akarere k'umujyi wunganira Kigali, aho ngaho baba bitandukanye n'uturere twa tundi tw'ibyaro nk'uko twabivuze. Tujya kuri level ya 5. Hanyuma tugarutse inyuma gatoya, level ya 6 n'ibice bibiri abari abakozi b'umurenge. Ubwo twavuye twamwabonye ko twavuye mu kagari twazamutse ku bakozi b'umurenge. Level ya 5 n'ibice bibiri tugeze ku bakozi b'akarere. Uturere twose rero akenshi cyangwa se na za minisiteri n'abakozi bo muri minisiteri, abakozi mu bigo bya leta ibi bikomeye za FDA, za REMA ndetse n'andi bose, ubusanga abakozi baho bafite level ya 5 n'ibice bibiri. Hanyuma naho amafaranga karutanwa, ariko base salary amafaranga aherwaho ni 320,000 ushobora kuzamura bitewe n'ikigo runaka. Kuko nk'umukozi ukora muri RSSB ufite iyo vari ya 5 n'ibice bibiri atandukanye n'ukora muri mu kindi kigo runaka, wenda dushobora kuvuga nka FDA cyangwa se muri REMA cyangwa ahandi hagiye bitandukanye. Nk'uko nababwiye bitewe na housing ndetse na transportation ya institution, ndetse bitewe n'ibyo icyo kigo kiba cyaremeje mu turere n'injyanama ibyemeza. Hanyuma ku bigo bindi runaka biba bifite icyo bita management. Iyo management rero akaba ariyo ishyiraho ibyo byose, hanyuma bigahabwa umurongo. Katumanuke rero kuri level ya 4 n'ibice bibiri. Level ya 4 n'ibice bibiri
nabo ni abakozi mu karere cyangwa se mu bakozi bahejo bari muri administration, muri ba bakozi bafata ibyemezo bikakaye. Hanyuma rero dushobora kubasanga mu turere, haba harimo ba HR human resources, harimo abari batanga amasoko. Urumva ntitugeze mu bakozi bakomeye b'akarere, ndetse ushobora no kujya no mu bigo za ministere cyangwa se ibigo bya leta, naho ushobora gusangaho ayo makuru yose afatika. Hanyuma rero reka dukomeze no ku zindi level, ariko iyi level ya kane rwose n'ibice bibiri, aha ngaha niho haba hatangiye kuzamo icyo bita ababizi bashobora kuza gucekinga neza baba bafite salari, ariko nanone hiyongeraho ikindi kintu kubabizi neza bashobora guhita babimenya, hahita hiyongera ku mushahara wabo bikabakaba 120% by'umushahara. Hanyuma ayo mafaranga akaba bayakoresha mu bindi bintu, baguramo imodoka cyangwa se ibindi bintu, akagenda bagenda bishyura gake gake. Nicyo bita lump sum, niba mujya muyumva, ihera kuri level ya kane n'ibice bibiri. Hanyuma rero ku mushahara wa level ya kane n'ibice bibiri, akenshi bizamukira ku 450,000, ariko ashobora kwiyongera nk'uko nababwiye bitewe na institution runaka cyangwa se ahandi hantu icyo kigo kiri gukuramo cyangwa se ako karere. Kuri level ya gatatu rero n'ibice bibiri, akenshi tugeze noneho muri ba bantu bafata ibyemezo bikakaye, ashobora kuba yungirije DG cyangwa se akaba ari umuyobozi wa department runaka, cyangwa se akaba ari nk'umuyobozi w'umurenge, cyangwa se akaba umuyobozi ku rundi rwego. Iyo level rero yo akenshi minimum balance cyangwa se amafaranga make y'umushahara afatwa ku kwezi ibihagaze ku 525,000. Aho ngaho rero ashobora kwiyongera bitewe n'ahandi, kandi hakiyongera icyo bita lump sum. Lump sum akenshi ubusanga yikubye 120% ugereranyije n'umushahara usanzwe. Kuri level rero ya kabiri n'ibice bibiri, ni handi tuba tugeze noneho ku bayobozi bakomeye b'ibigo. Ushobora kuba ari umuyobozi wungirije w'ikigo runaka, cyangwa se umuyobozi mu ishami runaka, muri ministeri runaka, afite ishami runaka ayoboye, cyangwa se afite departement ayoboye. Iyo ni kuri level ya kabiri. Hanyuma rero akaza, iyo tuvuye kuri level ya kabiri, ubwo ni ukuvuga ngo tuba duparikira. Ni level ya kabiri niyo ikomeye mu bijyanye n'abakozi ba leta. Ahandi uzabona hari level 1, akenshi aba ari unspecified, cyangwa se akaba ari urwego rwihariye ruba rwashyizweho kugira ngo babashe kugira gute, babashe kuba bahemba wa mukozi. Aba ari nk'urwego rutari kuri stati y'icyo kigo, ariko nanone bashobora guhuza ku buryo uwo mwanya uba ukenewe ku isoko, bakawushyiraho bakaweta unspecified. Hanyuma rero ku bijyanye na administration, level ya F cyangwa se E na F nizo zikunda gukoreshwa. E rero akenshi aba ari director general w'ikigo runaka, hanyuma F akaba ari ibijyanye na vice cyangwa se wungirije umuyobozi w'ikigo runaka. Level rero ya E akenshi uhagaze kuri 2,000,000 cyangwa se 1,600,000, ariko minimum ni 1,600,000 kuri gross salary. Aha ngaha turavuga kuri gross salary kubera yuko kugira ngo umenye net salary ya hariya hari byinshi bigenda bivaho, bashobora kugenda bakuraho. Iyi rero ni aku munsi, komeza udukurikire kuri subscribe, ndetse niba ufite n'ikibazo kijyanye n'izi levels ushobora kutwandikira hasi, ibijyanye n'intambike byose tukaba twabigusobanurira. Turi hano kugira ngo tubashe kubafasha. Tuberetse rero levels zose zikoreshwa mu bakozi ba leta ndetse n'umushahara. Uzajye uko kwa applyinga urebe level uhita uvuga ati byanga byakunda ndabona nzafata aya ngaya bitewe n'uko nzatsindira uyu mwanya. Ni byiza rero kuba wajya gukora kuri poste runaka, nshuti zanjye, uzi neza umushahara ufata, kuko akenshi hari benshi basezera mu kazi akisanga yagiye gukora mu kandi kazi nk'ako ngako, ariko ugasanga ntabwo biri kumufasha. Abadukurikiye rero kuri aku munsi, iyo niyo nkuru twe tubafitiye uyu munsi, ariko ubaye ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi, ushobora kutwandikira kuri email ya akumunsi@gmail.com cyangwa se ukatwandikira hasi muri comment, turi ready kuba twagusubiza ku kibazo cyose ushobora kutubaza. Turi ready rero, mutwandikire comment nyinshi, ubundi natwe tubashe kuba twabasubiza. Stay in touch.